APR FC, ikipe y'amahoro, dukubite shoti ibitego bikandagara. APR dukunda, urashoboye. Uyu munsi noneho tugiye gukubita Umwarabu ku itara 3-1. Iyi match iraba ikaze cyane, umuntu arayicikwa rwose araba ahombye byinshi byinshi cyane. Uyu munsi, ejo, uyu munsi tugiye gukubita Umwarabu ku itara, turamukubitira ku itara. Match bayihinduye saa 12. Ewana, ni match izaba imeze neza, ni match izaba iryoshye. Na perezida w'igihugu cyacu nawe azaba yahageze, azaba nawe ari kwirebera match. Ni match izaba imeze neza. Noneho sasa mbaza ngo APR yamanuye izihe nkota? APR ifite ikintu bita abakinnyi, inkota zikaze cyane, ba bandi barakubita Piramide, ewana ikemera. Piramide nta kipe irimo, Piramide ni APR. Igomba gutsinda Piramide ibitego 3-0, ni 3-0. Ewana, noneho mbaza ngo APR yabiteguye ute? Bakimara gutsinda iyo match, buri mukinnyi afite 3000 by'idolari. Uri kumva ko ni match yaba iryoshye cyane. Ni match umukuru w'igihugu araba yitabiye. Umuntu wacika iyi match ninde koko? Ni match rwose irimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Saa 12 ku itara tugomba gukubita ikipe bita Piramide. Ibyo twakoreye Azam irabizi, ibyo twakoreye Azam irabizi nayo rwose. Nubwo yaje neza zikwiri butsindwe, kuko hariya tubafitiye abakinnyi ba Mamadusi bazi ikintu bita umupira, ku buryo rwose Piramide nta n'aho wakora. Umwarabu ejo ugomba kugenda uri kurira. Ejo saa 12 ugomba kugenda uri kurira, nta kabuza ugomba kugenda uri kurira. Twagutegura ibikura nkota. Weho rwose nta bafana ufite, ndabizi. Watangiye kwiyambaza Rayon ngo igushakire abafana. Abafana baza he? Rayon Sports, muze dufane APR, muze dufane APR, ikipe yacu. Iki gikombe kigomba gutaha mu Rwanda nta kabuza, kigomba kuhataha nta kabuza. Umukino twarawuteguye, twiteguye neza cyane ku buryo nta cyatubuza kuwutsinda. Birumvikana rero, Piramide, abantu babetinga nimuterekereho APR. Piramide ni zeru. Murebe ukuntu amakipe gakubiye. Piramide nta mahirwe ufite yo gutsinda. Stade yacu Amahoro ivuguruye nshasha, tugomba kuyitsindamo ibitego bitatu, tugakubitiramo Umwarabu. Nizere ko ari wo Mwarabu wa mbere turaba tujinjagurikiye muri iyi stade. Tugomba kugukubita ibitego ukagenda uri kure, ukaza uravuga ati APR yaradukosoye. Arega buriya nuko hari akantu mutazi, mu Rwanda tuzi umupira pe. Ikipe y'ingabo y'igihugu. Ariko se reka ubundi dusubire inyuma twibaze neza. Iyi match Perezida Kagame azayizamo, azayizamo. Ese niyo mpamvu azayizamo iyi match ni uko ari match azi neza ko APR izayitsinda. Ubwo birumvikana, umukuru w'igihugu ntabwo yabura muri match nk'iyi ngiyi. Ngaho ibaze nawe match umukuru w'igihugu azazamo. Ubwo birumvikana 100% tugomba gukubita Piramide ibitego 3-0, 3-0. Ntabwo mvuze ngo ni bitandatu ngo nogeze ngo ngere muri za bitanu. 3-0 byo rwose, ukigera mu Rwanda uzamenye ko warangije kubitamira. Ubishaka ntiwakiguza no gukina, ukandika rwose ko twatsinze 3-0. Ubu nta n'icyo wakora rwose. Match twe twariteguye, ikibuga cyacu turakizi. Tugomba kugukubitiramo ikintu bita ibitego 3-0, ku buryo n'undi munsi ugomba kuzagenda bavuga ngo APR iba yateguye rwose, nta nubwo tuzagaruka. Iyi match, ikintu nanone nkwijeje cyo, APR ifite ikintu bita ibikurankota, abakinnyi twariteguye, tugomba gutsinda 100%. Nushaka wisubirira iwanyu mu Barabu, mu Rwanda rwose nta gitego uzahabona. Turaba dufite ikintu bita umufana. Ejo tuba dufite ikintu bita umufana, stade yaba yakubise yuzuye 100%. Ahubwo wowe. Nushake wigendeye. Byonyine ukibona umufana uraba warangije gutsindwa, byonyine ukibona umwenda uraba warangije gutsindwa, ukibona abasore dufite uraba warangije gutsindwa. Ubishaka rwose ntiwakwiga wiyizira ngo uri gushaka ngo Rayon Sports ngo igushakire abafana mu Rwanda. Wabakurahe? Wabakurahe niba nta bafana ufite? Warangije gutsindwa. Ikipe ni iki? Ikipe ni abafana. Iyo udafite umufana uba wavuyemo. Statistiques nazo zirabyerekana ko APR ni ikipe ikomeye. Byanze bikunze, 100% ugomba gutsindwa. Inama nakugira rero, uze witeguye gutsindwa kugira ngo nibagukubita ibitego 3-0 utababara ngo bagutsindiye mu Rwanda. Arega natwe Abanyafurika turashoboye. APR FC, Intare, Ntare Businge irashoboye. Pyramids wewe ntiwashobora APR. Inama nakugira rero, amahirwe arahari 100% y'uko ugomba kuzatsindwa iyi match. Tugufitiye abasore, ndakeka kubaza abasore twaguze ba Mamadusi. Kandi ikindi, igihugu cyacu turashoboye, dufite umupira, dufite qualité statistique. Iyo twitojeje neza turakubita amakipe ubundi tukayemeza. Ubwo choix hari ni iki? Abantu babetinga mugenda muterekereho APR 3-0. Ni 3-0 rwose, nta gihindutse, nta na kimwe gihindutse na gato. Kandi ngewe umuntu urabetinga akavuga ati APR 3-0, azaza ari kunshimira ambwira ati ibyo wari wambwiye n'ubundi azaba ari ukuri. Ibyo ngibyo mbabwiye rero nibyo mugomba gukurikiza. Statistiques ni izo ngizo, niko zibyerekana. APR igomba gutsinda Pyramids ibitego 3-0, nta na kimwe gihindutse. Njye mba mbizi neza, nta na kimwe gihindutse. Ba Rayon Sports rero, nimuze dushyigikire ikipe yacu ya APR kugira ngo ejo nidutsinda mutazababara. Kugira ngo nidutsinda mutazababara. Ushoboye kujya inyuma ya Pyramids, si ikipe y'iwanyu, yanatsindwa ukagenda ubabaye kandi nta nyungu wari ubifitemo. Icyo nkusaba ni iki? Vayo dushyigikire APR kugira ngo nidutsinda Pyramids nawe uzabe mu bantu bazaba bafite ibyishimo ku munsi w'ejo. Noneho sasa rero mbaza ngo twaguteguriye iki? Ejo ubundi match izatangira saa 12, saa 2, saa 2, saa 2 ngomba kuzaba ndi ku kibuga Kigali, Stade Amahoro nahageze. Noneho sasa rero match izatangira saa 12, saa 11 nzaba natangiye kubacishirizaho match. Abantu rero munkunda, munkurikira, abantu mukunda APR, ejo saa 11 Kibare TV nzaba mpari, turi muri line up, turi gusesengura, turi kureba ukuntu abakinnyi bari kuhagera, ubwitabire bw'abafana. Ubwo nawe urabyumva nyine, ewana ngomba kuzicara ahantu imbere hahandi abantu bakomeye bicara kugira ngo match nzabe ndi kuyireba neza 5 kuri 5. Match izaba irimo n'umukuru w'igihugu sha. Noneho nuko utazi abayobozi bazaba bahari, ba bandi b'amaranka gusa nibo bazaba bahari, bari kuvuga ati APR yacu hejuru cyane, hejuru cyane, dutsinda, batsindewe, batsinde, batsindewe, batsinde, batsindewe, batsinde, batsindewe, batsinde, batsindewe, batsinde. APR, igikombe ni icyawe, ugomba kukijyana 100% nta gihindutse. Sawa rero, umuntu twakurikiranye tukabana muri iyi videwo, ejo saa 11 ntazabure hano ngaha kuri Kibare TV. Tuzaba turi gukora line up, turi gusesengura 11 bazabanzamo. Noneho sasa nzamba afite ku rutonde, tugomba kuzaza turi kubasesengura, dusesengura, dusesengura 11 bazabanzamo, tubasesengura Pyramids, tureba tese weho hari icyo wakora kuri APR, dusesengura akantu ku kandi. Ndagira ngo ejo muzabe muhari saa 11, nibwo njye nzatangira match. Saa 12 mpite nyibagezaho, ubundi duhari dukora line up, tureba se amahirwe ahari yo gutsinda ni ayahe. Ababetinga namwe nizere ko mwatangiye guterekaho hakiri kare kuri Gorilla Game, ku zindi mva hose, kuri za Winner, BetPawa, muterekereho APR. Sawa rero, murakoze, umunsi mwiza.